Ingabire Marie Rose umukozi muri iki kigo noneho arasobanura amavuta atandukanye akomoka kuri ibi bimera na amavuta bisiga aravuga n'akamaro kayo mu kubungabunga uruhu. Hanga akabari muri production room akaba muri production room dukoramo amavuta ubwiza jelly skin ubwiza hako jelly skin ikaba ikorwa mu bisanzwe bikora izindi jelly zindi tubona hanze ku isoko ariko twebwe tukagira akarusho kuko twongeramo imiti ivura cyane cyane dukunze kwifashisha igikakarubamba niyo produit dukunze gushyira aha ngaha muri aya mavuta kuko igikakarubamba ni kimwe mu bimera bivura indwara z'uruhu nyinshi cyane harimo ubuheri harimo ibintu byise harimo ibintu by'ibihushi byo mu mutwe n'ibindi tukagira ubwiza beauty cream iyi ni cream ikaba nayo dushyiramo igikakarubamba dukunze gushyiramo indimu kugira ngo twongerere uruhu ubudahangarwa kubera ko vitamine C iboneka mu ndimu ifasha uruhu kuba utumagara rukaba rutoshye rumeze neza tukagira ubwiza body ya yandi bafungura bagashyiramo na glycerine bakisiga ariya nayo ya cream nayo urayisiga ugashyiramo glycerine ukisiga aka nako kakaba kitwa ubwiza glycerine isabune nazo urayifata ukayoga nayo ikozwe mu bindi bisanzwe bikora amasabune ariko twongeramo n'amaproduit y'igikakarubamba umuntu yaje kwivuza cyangwa ashaka gukira indwara runaka z'uruhu afite tumuha amavuta tukamuha n'isabune akagenda akabikoresha agakira n'isabune umuntu urwaye ibiheri umuntu urwaye ibihushi bimwe nababwiraga urabikoresha uruhu rwawe rukamera neza ariya amavuta tubona ku isoko amenshi ni ukwisiga gusa nta kintu baba bashyizemo cyafasha uruhu kuba rwo rutahura nk'ubwo izo mikorobe z'ibihushi ziza zikaba zakugwaho zitwa shampinyo ziza zikakugwa mu mutwe niba zikuye mu mutwe w'umwana zigahita zikaba zibonye tere yo gukuriramo umwana ugasanga ibihushi byuzuye mu mutwe aya mavuta uramutse wamusize nk'utuvuta tw'ubwiza hakaba harimo nk'uko wavuga uti reka ngire ntera niyikingire iyo indwara igeze mu mubiri wagezemo urukingo niyijemo icika intege ntabwo ibasha gukuriramo ngo ibe yakuzahaza nabyo nk'uko bimeze biraza bigasanga hariho ikintu byanga tere ntabwo imeze neza ikaba ibyo bihushi bikaba bitakwata ku mwana ngo bimuzambye kandi unarinze uruhu rwawe aya mavuta nta muntu nabonye yanga ahubwo nagiye mbona abantu benshi bagiye batugana batubwira ko bakize wari ufite ibiheri runaka ku ruhu akaza atubwira ati narakize hari n'abandi baza nk'aha ngaha akaza yari abifite ari nk'umunyeshuri aje kwiga yahagera yagira akise yo kubona aya mavuta agabasha gukira ku buryo asubira iwabo bakamuyoberwa yarakize rero njye nayabonyemo koko biriya bintu by'ibikakarubamba abantu batazi ni ingirakamaro ubundi inama njye nabwira abantu bisiga amavuta bagiraho ingaruka nabagira inama yo kureka bene ibyo bintu kuko bigira ingaruka ku ruhu ibyo bintu iyo ubyisize birimo za hydroquinone n'izindi matiyere zihindura uruhu biragenda bikagera mu mubiri w'umuntu bigastopa ikorwa
ibintu hari ibintu bikorwa mu mubiri bya pigment yitwa melanine ishinzwe guha uruhu ibara ryaro niba uri umuzungu ukaba ufite gake cyane kugira ngo uruhu rube rusakuriye ko abazungu nyine rukeye niba uri umwirabura abirabura Imana ifite ukuntu yabashyiriyemo iyo ntuza iyo synthese ya melanine ibamo nyinshi ku buryo mbese ihindura umuntu igikara iyo rero yistopye niho ujya kubona ukabona nk'igikorwa umuntu yatukuye yabaye nk'umuneke noneho rero ubwo nyuma y'iryo tukura icyo gihe uruhu rwawe ntiruba rugifite ubudahangarwa ku zuba yegera izuba ukumva urimo urashya imirasire y'izuba ikabasha gupenetra mu ruhu rwawe ibyo bigashobora kukujyana kuganisha kuri kanseri y'uruhu bikarangira urugwayi meze nabi ubwo rero ntabwo nakugira inama yo kuvuga ngo uzarware kanseri rwose pe ugumanye uruhu rwawe rukeye rufite uruhu rwarwo rusa neza byakubera byiza kuruta kujya gushaka ubwiza bundi ngo bwo kuba inzobe Imana itaguhaye bikarangira upfuye nabi rekeraho Emmanuel umuyobozi w'ikigo Eden Business Center gifite ibi bimera aravuga ko bahisemo kubibungabunga nyuma yo kubona ko bishobora gucika ngo hari n'uburyo bari gutegura neza ku buryo umuntu wese uzajya akenera ikimera runaka azajya kihasanga ntekereza yuko bundi biriya bimera byose nk'uko wabibonye ni ibimera bivura indwara dufite ikibazo gikomeye cyane hano muri Afrika urebye ntabwo ari ikibazo twihariye nk'abanyarwanda gusa ahubwo ni ikibazo abanyafurika hafi ya twese dufite ibimera bigenda bidushiraho nk'uko babibonye rero icyo turimo gukora ni ukugenda tuzana biriya bimera cyane cyane biriya tubona bigenda birushaho kugenda bicika kubera ihingwa ry'ibishanga urabizi yuko hariho gahunda nyinshi cyane za Leta y'u Rwanda zirimo gutunganya ibishanga ubuhinzi bw'umuceri ubuhinzi bw'ibigori ubuhinzi bw'iki byo byose bituma nk'ibishanga bigenda bishira none ibimera byarimo byo ugasanga bigenda birangira ibyo nta wabibuza kuko niho isi iri mu kutwerekeza no kuvuga rero nkatwe twebwe abantu dutuwe n'ubundi tuvura dukoresheje ibimera biragoye cyane kugira ngo tuzajye kuvuga ngo imiti yarashize imiti yarabuze ibi nibi byarabuze ntibishobora kuboneka niyo mpamvu twahisemo yuko dukwiriye kugira ahantu tubyororera noneho hari ubundi butaka bunini cyane turi mu gutunganya turangiza kwatunganya neza tuzabatumira kugira ngo muharebe aho tuzagenda tubyimurira tubyagura ku buryo ndateganya gukora narabitangiye nta nubwo ari ibyo nteganya ahubwo narabitangiye ndimo gukora National Botanic Garden no kuvuga uzaba ari umurima urimo ibimera birenga 2000 bikoreshwa mu buvuzi bwabo buvuzi bw'imbere mu nda bwabo buvuzi bwo ku ruhu nk'uko wabibonye bifitemo ibyatsi bishobora kuvura indwara z'uruhu zitandukanye wabonye n'amavuta dukoramo agiye atandukanye ibyo bimera rero bizaba biri muri uwo murima bizaba bifite n'igitabo kigenda gisobanura buri giti cyose icyo gikora icyo kigira hari abantu dufitanye amakontara atandukanye bazagenda badufasha mu gutuma bino bimera koko bishobora n'abazasigara n'abazadukomokaho bakaba bazi ngo aha n'aha mu gihugu cy'u Rwanda hari umurima urimo ibimera birenga 2000 byifashishwaga n'abasogokuru bacu mu kuvura indwara runaka rekeraho Emmanuel avuga ko ibi bimera bagenda babikura hirya no hino ku isi ngo iyo babonye ikimera bakora ubushakashatsi bagasanga kivura ngo bahita bakizana mu Rwanda gusa ngo hari n'ibihanga ni ibintu bigoye cyane dufite hakiri ya kimera kiri hariya cyitwa Vervien Odorant ni ikimera gifitemo ubushobozi bwo kuvura indwara zigera hafi kuri 28 burya buri kintu cyose nta kintu kitagora nk'uko nkunda kubibwira abantu nta kintu cyoroha nta n'ikintu kitagora buri kintu cyose cyo ku isi kiroroha kandi buri kintu cyose cyo ku isi kirakomera iyo ukeneye kugera ku cyo ushaka iyo hari ikintu ushaka ukaba ushaka kukigeraho ugishyiramo imbaraga zawe zose hari ibimera twagiye tuvana mu bihugu bya kure nko mu Buhinde urabizi yuko nize mu gihugu cy'Ubuhinde aho nize cyane ibintu bigendanye no kuvura hakoreshejwe ibimera
ibimera rero bimwe nabikuye mu gihugu cy'Ubuhinde hari ibindi nagiye mfana mu Bushinwa hari ibyo navanye mu bihugu by'Abarabu bimwe nagiye nanabigerageza bimwe bikanga ariko ibyagiye binyemerera bigagenda bikunda nibyo twagiye tugira gutya tukajya kubona tukabona birazamutse nibyo urimo kureba hari ya hari nubwo usanga ingemwe zabyo cyangwa kubona umurama cyangwa kubona uburyo bwo kubizana nabyo bigoranye ariko kandi yusomye mu bitabo urumva hariya wabonye hariya dufite bitabo byinshi cyane ibitabo byigisha uburyo bwo kuvurisha ibimera harubwo rero usoma ikimera wareba imbaraga zacyo warangiza wajya kuri internet wareba abantu barimo kugitangira ubuhamya bashoboye kugikoresha gikashobora kubakiza wakwibuka nabantu bagiye banyura imbere ya urumva hano buri munsi nakira abarwayi batandukanye benshi yo bagenyuze imbere yanjye hari indwara bambwira hari ibibazo bikomeye cyane ibyo byose bituma dukora ubushakashatsi umunsi ku munsi ho tubonye ikimera rero ubushobozi bwose cyaba kidusaba dukora ibishoboka byose ku byo tugomba kukibona kugira ngo abantu bacu nabo bafite za ndwara babashe kuzikira binyuze muri bya bimera byacu rekiraho Emmanuel avuga ko ibimera byose bifite umumaro avuga ko ibiribwa bigomba kubera umuntu umuti akarya kandi ntanarware gusa ngo uburyo babihindaguramo ngo bituma bitumwimerere bundi muhango umwe yaravuze ngo ibyo kurya byawe bikubera umuti n'umuti wawe ukubera ibyo kurya ubundi ukuntu Imana yari yaremye umuntu Imana yari yaremye umuntu mu buryo ashobora kubeshwaho n'ibyo kurya n'ibyo kunywa ariko mu gihe cyo kurya no kunywa akaba arimo kwakira ibintu n'ubundi bimufasha gutuma arushaho kugira ubuzima bwiza nyamara Bibiliya yo twebwe twemera Bibiliya itubwira yuko ibyo ngibyo umuntu yabihinyuye abitera ishoti abishyira ku ruhande mu gitabo cy'umubwiriza haravuga ngo hariho kimwe cyo nabonye nuko Imana yari yaremye umuntu utunganye ariko abantu bo bihimbiye ibihimbano no kuvuga ngo mu gihe cyo kugira ngo abantu bashobore kurya ibintu byashobora kubagirira akamaro ahubwo bagira gutya bakabihindura bakabihinduramo noneho ibyonona ubuzima bwabo ibi bintu byose tubona hano ku isi byose ibi byitwa ibimera cyangwa se zinyamaswa cyangwa ibi byose byakiriweho umuntu bifite akamaro gakomeye cyane mu gutuma umuntu agira ubuzima bwiza byaba ibyo kurya reka duhere wenda nko kubimera wabonye hariya wabonye nk'ikimera twakise cyitwa Chinese cabbage n'amashu ya gishinwa aravura cyane ibintu bijyanye n'indwara zo mu nda zikomeye cyane aravura cyane ku bintu bigendanye namara akavura mu gifu ariya mashu akavura ariko ikibazo uburyo ari butegurwe kuko hariho ibintu bitatu tugomba kwitondera mu gihe tugiye kurya uburyo bwo gutegura ibintu niba ibyo kurya byasaruwe cyane cyane imboga n'imbuto niko bivugwa abahanga bashakashatsi mu gitabo cyitwa Health Power bananditse baravuga ngo iyo dusaruye imboga hagati y'amasaha 3 n'amasaha 6 ziba zimaze gutakaza 67% kuva zivuye mu murima niba imboga zivuye mu murima ntizihite zitekwa hagati y'amasaha 3 n'amasaha 6 ziba zimaze gutakaza hafi 65% noneho rero hari nubwo tuzirya zimaze iminsi 2 cyangwa 3 icyo gihe hari umudokteri umwe yaravuze ngo ntabwo tuba tukiri mu kurya imboga ngo ahubwo tuba turi mu kurya ibikatsi byo kwonona ubuzima bwacu ni ukuvuga ngo rero icya mbere ni uburyo izo mboga ziri butegurwa icya kabiri ni uburyo noneho biri butekwe ziriya mboga ntabwo zagenewe gutekwa mu mazi nta nubwo zagenewe gukarangwa nta nubwo kugira ngo zikugirire uwo mumaro wo kukuvura ntabwo zagenewe ahubwo zagenewe gutekwa ku mwuka iyo zikaranze rero icya mbere zihita zitakaza ibizigize byose icya kabiri zigahita zikora ubundi burozi noneho ugasanga ahubwo aho kugira ngo abantu turye ibintu byakagombye kudufasha ahubwo turimo turarya ibintu biri butwonone naho ubundi ku bijyanye n'ibimera biriya bimera byose wabonye hariya buri kimera cyose gifite icyo gishobora gufasha ibijumba wenda n'urugero abanyarwanda turya ibijumba turya ibishyimbo turya imyumbati turya biriya bintu byose ni imiti ubwabyo ibijumba ni umuti uvura indwara y'igifu ariko uburyo turi bubitegure n'uburyo turi bubyihereze n'amasaha turi bubyihererezeho ndetse n'ibyo turi bubirishe bishobora gutumaho kugira ngo bivure indwara y'igifu bishobora ahubwo gutera igifu ibyo rero ni akaga gakomeye cyane ibijumba ubwabyo
ngira ngo waranabibonye cyane hari abanyarwanda bamaze gukora ubushakashatsi bugiye butandukanye bivura kandi bigafasha mu gutuma umuntu adashobora kurwara indwara z'amaso ariko igihe uko tubitegura uko tubyihereza biragoye cyane nuko uvuga ngo rero ibimera byose ubona hano ku isi uko byakabaye kuva kucyo tubona buri kimwe gifite umumaro wacyo gishobora gukora ku bwonko hari ibishobora gukora ku maso hari ibishobora gukora mu nda bishobora gufasha imitsi hari ibishobora gufasha gutuma igogora rigenda neza hari buri kimera ari bifasha amaraso urugendo rw'amaraso bigatuma amaraso ashobora gutembera neza mu byukuri rero buri kimera cyose ubona hano kuri isi cyose ikidakoreshwa imbere gikoreshwa inyuma rikiraho Emmanuel avuga ko abantu benshi bajya kwivuza mu bihugu bya kure nyamara bakazavuzwa ibituruka ku bimera aba bavura baba bakwiye mu bihugu byabo ibi ngo ntibiri ku bimera gusa ngo biri no ku bindi bintu iki nini kintu kinababaje cyane iki cyo kinababaje cyane umunsi umwe twari turi mu kwiga twari muri research mu gihugu cya Tanzania twari kumwe n'abantu bagiye batandukanye bamwe bari bavuye Burayi abandi baturutse muri Amerika abandi bari baturutse hano muri Afrika mu gihe twari mu bushakashatsi hari ikintu cyatubabaje gikomeye cyane umugabo umwe w'umudage twari turi kumwe yaratubwiye ati ni umuprofeseri yaratubwiye ati birababaje yuko hafi 70% y'ibintu bikoreshwa mu nganda iburayi bituruka hano muri Afrika mu nganda z'imiti mu nganda zikora imiti kuko imiti buriya nubwo ubona izi za kinini bazikora muri Kenkina izi nk'uyu muti wa Quarteme bayikora mu cyatsi bita Artemisia hari ya buriya wakibonye kirahahinze Artemisia anwa niyo bakoramo Quarteme nawe MS twari dufitanye amasezerano yuko tugiye bagiye kudufasha kugira ngo kuko barabibonye yuko inaha dushobora kubyeza cyane iki cyatsi cyitwa Artemisia nicyo gikorwamo Quarteme ariko none ugasanga abanyafrika twebwe turabihinze cyangwa se ugasanga birimejeje kuko hari nko muri Tanzania bafite amacyamba manini cyane y'ibi byatsi byarangiza bakabyuriza indege bikagenda babitwariye ubuntu rimwe na rimwe babitwariye ubusabusa rimwe na rimwe ibi nabyo bimeze nka bya bindi tuhora tuvuga umunsi ku munsi aho usanga abanyafrika turacukura amabuye ariko ntituzi no kuyahanaguraho icyondo ntituzi no kuyage ahubwo tukabyoherezanya n'ibyondo byagera iriya mu kanya gatoya cyane bikagaruka ikiro kimwe cyangwa se wenda ikamyo ugasanga ikamyo twagurishije amafaranga runaka amafaranga twayigurije ugasanga tuyaguzema agasaha kamwe nkaka ngaka bakongera bakatugarurira amasaha yuzuye ikamyo nyamara isaha imwe yonyine ari ingana n'igiciro cyayo baguze yamabuye yacu y'agaciro yagiye ariho cyagitaka kugeza uyu munsi none rero ikibazo bega dufite kugeza ubu icyo ngicyo cyo ni ikibazo gikomeye ntabwo ari mu bijyanye n'imiti honyine ahubwo ni haba mu ikawa haba mu mabuye haba mu cyayi haba mu biki turacyafitemo ibyo bibazo byinshi bigiye bitandukanye ibyo ngibyo yenda tuzagenda tubyipakurura uko Imana igenda irushaho guhumura abanyafurika kugira ngo turusheho kureba imbere turusheho kureba kuri tekinoloji turusheho kugira gute n'uburyo Imana igenda iduhereza abayobozi barushaho kutwereka icyerekezo gikomeye cyane uburyo ki hari gahunda nyinshi cyane leta y'u Rwanda ifite hii gahunda ya kora wigire ni gahunda nziza cyane ni gahunda ituma umunyarwanda cyangwa buri muntu wese mu gihugu yumva yuko hari icyo akwiriye gukora akwiriye gucukumbura agashakisha buryo ki koko atategereza kera urabizi twarebaga umuzungu atambutse tukumva ko agiye kuduha yanahita ataguhaye ukumva bi ariko ubu ngubu ubona umuzungu ukumva nta ibyo rero nabyo tuzagenda tugira ibintu tugenda tugeraho avuga ko mu Rwanda hari ibimera byinshi byavura abantu ariko uburyo bwo kubikoresha ngo buracyari hasi ndetse n'ababitegura bitwara mu buryo budakwiriye kuko hari n'abategura iyi miti ariko bakayivugiraho amagambo ateye ubwoba hari benshi cyane bahaguruka ahangaha bakajya muri Amerika bakajya Burayi bakajya muri Aziya bakajya he hari ibimera hano byashobora kubavura bagakira ariko ikibazo
ubwenge bwo kubikoresha ubwenge bwo kubikoramo ibintu koko bigaragara imiti gakondo hanze hanga turayizira hari ariko imyinshi iranuka imyinshi irabishye irabishye ku buryo kugira ngo uzawumwe umanuke ni ntambara imyinshi abayitegura ibikoresho bayiteguriramo ahantu bayitegurira aho bayicururiza imyinshi bayivugira amagambo ntabwo ikivura ari amagambo ari namagambo yo gutera ubwoba ahubwo ikivura ni iriya miti urumva abantu rero benshi bagatinya biriya bigambo bayivugiraho bagatinya hariya bayitegurira umwe yitanga hari ugusanga yiyambitse uruhu arimo yikunkumura azunguza ibinyuguri noneho ugasanga kugira ngo uzakoreshe ibyo bintu biragoye cyane aha rero wenda ubutumwa natanga muri aka kanya ni ukurarika abanyafurika bagenzi ba abanyarwanda cyane cyane bagenzi banjye bakora mu bintu bijyanye n'ubushakashatsi bakora mu bintu bijyanye n'ubuvuzi kwirinda gukabya kwirinda kubeshya kwirinda gutanga ibintu koko bidafite icyo bimaze kuko hari benshi banatakaza amafaranga yabo menshi akajya kwivuza muri abo bavuzi ariko ugasanga ntacyo bihinduye ntacyo bimaze ni byiza yuko ikintu tugiye gutanga cyangwa ikintu tugiye gukora icyo ari cyo cyose tureba niba koko gifite akamaro kizamarira abantu ngako akamaro ko kubungabunga ibimera kubabashije kubishobora uretse mu buvuzi cyangwa mu mirire ibimera bifite akamaro gakomeye nubwo bigenda bicika ndetse n'amazina ya bimwe akagenda yibagirana uwabishobora rero yabibungabunga bikazareka kwitwa umugani kandi byarimezaga none kuri ubu bikaba bibangamirwa n'ibikorwa byinshi harimo ubwiyongere n'iterambere birashoboka ko ibimera byabungwa bungwa kandi n'iterambere rikiyongera buri kimwe kikagira umwanya wacyo